Ninde baramukije ni mukunzi wa nyuma ko ndaje kugira ngo tuganire arikangabanye aka kazi kigato kugira ngo twumvikane ndagize ngo mukomere mwese muherereye ndaje kugira ngo tuganire kandi twungurane ibitekerezo wahuherereye wowe ibintu ubibona gute abaturanyi bawe ibintu babibona gute ese inshuti zawe zibibona gute nibyo ngira ngo tuganire rero muri aka kanya kandi ntabwo nza kurambirana nkuko bisanzwe murabizi neza ko hari yaciye iminsi hari byinshi cyane hari urukuru n'amakuru hari byinshi cyane bivugwa rero ariko ibyo byose ni ubuzima bwacu bwa buri munsi ntagiye kure rero uyu munsi ngira ngo tugeze ku munsi wa kabiri ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu urumva ko umwaka nyine kugira ngo ugere mu hagati na hagati hari kubura iminsi mike cyane urumva ko ku minsi 30 y'ukwezi kwa gatandatu rero hari kuburaho amasaha 48 arengaho gatoya amasaha 72 yamaze kuvaho amasaha make urumva ko rero hasigaye iminsi ibiri n'inusu turimo kugira ngo ibintu bitungane twinjire mu mwaka hagati muri mwaka rero wabaye ibintu byinshi cyane mwarabibonye ko habaye ibintu bigoranye habaye ibintu bikomeye habaye ibintu benshi narababwiye ngo mwebwe nimufataga karamu mwandike gusa uko ibintu bikurikirana ko mu myaka 10 iri imbere 20 imbere hari abantu bazaba babeshya aya makuru hari abantu bazaba bayanyumuza kubera ko baza bakora mu nyungu zabo ku giti cyabo ariko ndahamya neza ko icyo gihe bizaba bigoye kubera ko abantu bacanye ku maso ni benshi ariko kandi hari mvugo ngo mucane ku maso harabacana ubundi bakiryamira inkwi zashira cyangwa ibishito byashira ubundi bagakomeza bisinzire ngo bari bacanye gucana ku maso rero no kwivyura kugira ngo urebe neza ko umuri ucanye koko utazimye hari gihe imvura igwa ikawugwamo hari gihe rero ushobora gucana gusa ukarambya ngo baracanye kumbe inkwi zarashize bibagiye kongera mwizindi gura bakoresha amabuye bakoresha amatoroshi ngira ngo mubanze murebe ko nta mugese yatoye murebe neza ko amabuye agikomeye kera hari gihe bacurangaga radio za radio za national ubundi barangiza national yashoboraga kurambana n'amabuye ubundi amabuye agafatana amabuye akaninda amabuye akazana umugese ubundi nkabona batama bari gufata za radio za national bakuramo amabuye bakanika ngo bari gucaginga kandi koko nivyo kubera ko baracagingaga nyine bagashyiraho ngaho kwidirishya ubundi ku mugoroba isaha y'amakuru igeze cyangwa saa 6:45 ku mugoroba ubundi amakuru nyine ntabacike ubwo rero namwe mubanze mureko ko amabuye atatoye ikutu atatoye umugese ubundi abadafite uburyo bwo kugura yandi mubanze mwanike kwidirishya mwanike ku kazuba kugira ngo amakuru ntabacike mutaza kuvuga ngo mucanye ku maso kandi mu byukuri amabuye yaranindiriye abakoresha muyaga nkuba namwe rero urumva ko nukwishyura nyine amabire nukwishyura ubwo bumeme mukoresha kugira ngo mukomeze mucane nyine ibyo rero mbivugiye ko hari abantu bakubwira ngo bacanye ku maso ariko waza kureba ugasanga umuntu nukuri yarasinziriye nta gucana ku maso ahubwo we yasize acanye ariryamira namenyaga ko imbaraga z'umuriro zongezwa buri munsi uyu munsi rero ndagira ngo tuganire kandi ku bintu ntabwo ari filozofi ntabwo ari ibintu bivunanye ntabwo ari ibintu byo kuba ngo nagasezeshwa rumuri ugiye kubirondera iyo hakurya y'amazi ni ibintu bibaho mu buzima muri sosiyete yari yose ibyo bintu bibaho gusa mwebwe mukurikire hariho abantu rero murabizi neza ko tumaze iminsi turi muri bya bindi harabo numva ngo babyita struggle abandi bakabyita intambara abandi bakabyita kwibohoza abandi bakabyita nyine revolution ariko reka ngiye nkoreshe revolution kubira ko biraza koroha ari majambo yose mvuze araza kwinjiramo biravana nuko ushaka kubyumva ariko muri urugamba turimo rero harimo imigwi yose iyo migwi yose yambaye ikoti ry'aba revolutionnaire ariko saba revolutionnaire muri iyo migwi rero harimo abatesi hakabamo abanyeshyari hakabamo abacuruzi hakabamo n'indyarya
ahangaha rero ibi bintu umuntu avuga ko acanye ku maso atari wa wundi yagiye kwiryamira ngo avuge ngo yacanye ku maso ubundi akisinzirira ibi bintu agomba kuba azi ibi bintu ugomba kumenya ko harimo abatesi ukamenya ko harimo abanyeshyari ukamenya ko harimo abacuruzi harimo n'indyarya kandi abo bose naba revolutionnaire akaba rero naba revolutionnaire nyabo babandi bavuga ngo twebwe icyo tugamije n'iki aba bantu bose rero ikintu bakoresha boss impamvu bigoranye impamvu ugomba kubanza ukitonda ukareba neza nuko ibi bintu byose bikeneye amafaranga ari abatesi ku mafaranga bashobora kuyakeneye cyangwa se ntibayakenere kubira ko ari abatesi ashobora kuba ari umutesi yinjiye mu murimo ariko amafaranga hakazamo ubutesi hakazamo kutayatangwa cyangwa se kuyatanga bivanye n'urwego rw'ubutesi arimo hakaba ari n'abatesi nabo batabyumva batabikozwa bibereye aho ngaho aha ngaha mwumve ko aba bose bari ku rugamba aba bose bari imbere y'urugamba hari abanyeshyari nabo bakeneye amafaranga abanyeshyari ibi byose nababwiye ngo uru rugendo rwose bose bambaye ikoti rya revolution bose ariko bose ikibahuza kugira ngo ibyo bakora bikoreke ni amafaranga ari wowe ubyumva uteze amatwi kuri televiziyo wowe uteze amatwi kuri telefone wowe uteze amatwi ku bundi buhinga bwa none nuko ufite amafaranga kugira ngo ube wabona iyo monitor cyangwa se iyo device cyangwa se ako gakoresho ukoresha kwa ngo amajwi agushikire ni amafaranga ibintu byose kuri isi ni amafaranga noneho rero hakaba abacuruzi nabo bambaye ikoti rya revolution hakaba n'indyarya najyo zambaye ikoti rya revolution muri aba bantu rero nturutse kubatesi abatesi ikintu cya mbere ni impumyi abatesi ni impumyi ntarajya kure umunsi mfata umwanzuro ngo ndahagurutse ndagiye muri iki gihugu ngihagurutsemo ndagiye nabipanze mu masaha atarinze 72 ndaba ngo ndahagurutse ndagiye hari nko ku itariki uyu munsi ndahagurutse ndagiye ubwo rero maze guhaguruka no itariki nari mvuye harahandi hari kindi gihugu nari nkubutsemo yeah ndabyibutse neza ko nagurutse mbere yaho ariko kuri itariki hari ikintu cyabayeho mu buzima bwanjye muri urwo rugendo maguruka rero narayipanze ndavuga nti ndahagurutse ndagiye bivanye n'aya makuru aya n'aya ikindi nuko ndi umuntu nyine urushinge rw'iradiyo rutavuga ku gutwi yaba amaradiyo mpuzamakungu yaba amaradiyo yo mu karere n'amakuru yo mu gihugu naganiraga n'abantu benshi cyane habamwe tugahura bakambwira ati ibintu byifashe uku nguku ngatarabuka nkava hariya mu mwonga nkagera aho amatara yaka ubundi amakuru nkayasoma kandi nkayabona nuko rero umunsi umwe ndahaguruka nyine murantunga kubira ko aha birangoye kugira ngo nsobanure iby'abatesi ndahaguruka rero ngenda mbwira umutamakazi wanjye umuherezo wa nyokuru ariwe abyara mako ati umva rero muherezo wa nyokuru ndagiye ati kandi sinzagaruka muri iki gihugu ibintu bidahindutse ngo ya n'ubutesi nyine nababwiye ko ari muherezo wa nyokuru ati hoya turabona ati igihugu cyacu turabona tumurenge wacu turabona kubera ko nari mfite amakuru nari mfite byinshi cyane mba murusha nari mfite byinshi cyane mba ndeba kandi nige muntu ngira ngo naratembereye kweri ntabwo yatembere nkanje nge naratemberaga narazengurutse igihugu numvise amarira y'abantu benshi cyane nabugiye mbona ibimenyetso byinshi cyane ndavuga nti uyu sinamutega amatwi ari kunguza ararira ngo umwana waragiye ndamubwira nti tuzongera tubonane imana nibishaka ndagiye agomba ahubwo kunkwegera ibara ubwo sinzi akajede nakinye ubwo
mba ndahagurutse ndagiye umutesi umutesi ashobora kuba ari umutesi nta mutima mu bafite ariko ari impumyi atabona ibibaho cyangwa se abantu bakabamenyereye umuruho bakumva ko nibwo buzima niko kubaho ubundi umuntu akabyakira uko agategereza umunsi azicirwa ibi ngibi rero ndabivuga ko hari abatesi akenshi ni impumyi hakaba n'impumyi ziri ku murimo impumyi ziri ku murimo umuntu akagwa ngo twacanye ku maso ngo twacanye maremare ngo turi ku kazi turi muri revolution turi mu mpindura matwara turi kurwanya kare ya gatsiko kabicanye n'amabandi y'abarengera zuba ubundi umuntu akaba ari impumyi agakora agakora akavunika akarari joro ariko ari impumyi afite ibikomere by'amahwa n'amabuye yirwa atsitaraho kandi ari ku murimo mu byukuri kubera ko ntabwo afite ntabwo afite ntabwo ashobora kwegera abantu ngo bamuha makuru nakavatirika nange ngirageze nkore ariko ibyo akora akaba arimo ubuhumyi impumyi turazifite rero mu mibirimo yacu ya buri munsi kandi turi kumwe nazo ariko kandi ubwo buhumyi ukabuterwa nabikize mu rwego rw'ubutesi ari abatesi abatesi impumyi ziri ku murimo impumyi ziri ku murimo hakaba n'izindi impumyi zigaramiye impumyi zigaramiye mwavuga ibintu nk'uku nguku akumva ah bari aba babuze icyo bakora bahanze igihe byo sinabijyamo umuntu yibereye mu kiriziya gusa no mu masengesho ibyo mumenye ko no mu kiriziya no mu masengesho naho harimo impumyi zitazi ibyo ziba zisenga n'ibyo zivuga zitazi n'insigura igikuru n'ukagera hari yakicara bakavuga ati dusenge akasinziriza agafunga amaso muhaguruke turimbe akaririmba basi nuko abo barahari kandi bari ku murimo ujya mu ijuru ariko ntubabaze ngo nibiki babyakuzanye hano bimeze gute oya izo mpumyi rero zitumereye nabi zidaduteza igihombo hakazamo rero n'ubutesi nyine muri ubwo buhumyi abandi bantu rero abanyeshyari nabo ntabwo ari impumyi abanyeshyari barahabona ikibazo nuko nta ntego ibibazo dufite bafite nayo umunyeshyari nukumva ko umuntu gasimba yahagurutse kubera impamvu ineneye umunyeshyari nawe ati gasimburi yanzi twasangira urwagwa tugasangira umusururu gasimburi ya twasangiraga bitoki tugasangira amateke tugasangira runonko gasimburi ya twiganye oya kirazira kiziritswe kora ko gasimba biganye wabona gasimba ari abakene cyangwa se gasimba ari umukene cyangwa se gasimba ari akaderenka karaho ariko bivanye n'imyaka bivanye n'ibihe atazi gasimba ikimana yamushize mu mutwe atazi gasimba ibyo akunda mu byukuri amaze gukura nuko rero ati reka aturiya n'umufeki geti nta politiki ntabe reka abanyeshyari rero ubwo akaba arahagurutse kandi abanyeshyari bafite n'amafaranga akaba arahagurutse nawe ngo agiye gukura nk'ibyo gasimba akora ariko nta ntego ihari aba barahari abanyeshyari barahari barahabona arabona ko gasimba abantu bashobora kuba bamuyobotse gasimba abantu ibyo bari kuvuga ibyo ari kuvuga abantu barabyumva gasimba ndetse hari n'urwego rw'ubuzima amaze kugeraho gasimba amaze kuba babandi muvuga ngo na abastari za nyenyeri za nyota gasimba atangiye kujya mu manama gasimba ari guhamagarwa za muri Australia za muri Amerika za hehe babanyeshyari bagahaguruka ni benshi cyane ni benshi bagahaguruka bagahamagarana bavuka mu turere tumwe n'utundi ati oya tigasimba wo mu majyaruguru kirazira kizirizwa gasimba wo mu nduga kirazira gasimba wo mu batutsi kirazira bagahaguruka bakishyira hamwe gusa kugira ngo bakurwanye kubera ko bari kubona ko ejo hazaza wari umuntu bahoraga bagaya ariko batazi impano yawe batazi ingabire yawe ubundi bagahaguruka kwa ngo bakurwanye gusa nta mugambi wo kubohora igihugu bafite ari ukurwanya gasimba gusa ibingibi mu minsi yashize murabizi neza ko hari imishinga guverinoma yagiye ishyiraho imishinga imwe hariyo ntiyumvisemo
byaravuzwe birasakuza cyane birasakuza ati kandi niko nteye ikintu ntari kuciyumvamo bivanye n'intumbero yanjye ndabikubwira sinirwa nkunyegeza cyangwa se ukabimbaza nkakwihorera kubira ko simashaka gutumwanya hari imishinga rero imwe n'imwe twagiye turwanya bamwe bikagaragara ko bayishyigikiye kandi bayishaka ibi ngibi babantu bose nababwiye baba bagomba kugira icyo bakora hari abanyeshya ari nta yindi ntumbero afite kavuga ati uya kirazira kizirizwa hakaba nababandi rero babacuruzi hakaba n'imyarya hakaba n'abatesi kuyamishinga rero hari umushinga wa passport umushinga wa passport ntabwo mpagaze kuri babandi bavuga ngo gute ngo watanga passport icyo ni ikibazo cyuko umuntu abatabanje gusoma ngo abanze arebe impapuro z'inzira zitangwa gute nabande bigenda bite hari impapuro z'inzira zitangwa n'umuntu ku giti cye mbere muzabanze mubitohoze mubimenye rupapuro rw'inzira rutangwa n'umuntu umuntu ku giti cye gusa kubera titiri yavuze kabate uyu muntu nta byangombwa afite gyewe runaka kuri nemeri neye muhaye cyangombwa ahubwo ikibazo ni iki ikibazo ni ikihe hari ibintu by'ubugororangingo bishobora kubaho ariko ntiwitwaze ngo passport ngo bizagenda gute ngo bashaka kurya amafaranga no ibi bintu nababwiye ngo harimo abanyeshyari kandi barakora barahabona ntabwo bashaka gushobora kugera hariya nibashaka ko maka ashobora kugera hariya nibashaka ko gasimba ashobora kugera kuri iyo ngingo kubera ko abanyeshyari mwarasangiye bo bakuza uko nguko gusa bakubona uko mwaragendanye mwariganye mwakoranye ibirori ati reka wa wundi akagira ngo rero ibyo nibyo bigize umuntu roho ntayo bazi ntabyo bazi ntabwo bazi ko umuntu mugendana abitsemo abantu benshi cyane kandi akaba arimo umwe amutegeka ibyo rero babanyeshyari bahita bahaguruka bagashinga imiganda ati reka ntabwo bishoboka ntibibaho gasimba ntashobora kugira ikintu akora ngo tukemere uriya mwana wo mu batindi uriya mwana umeze uko nguko ikibazo dufite abanyeshyari rero barahabona iyo maze kumenya neza ko bakabona icyo bizakugezaho bahita bahaguruka bagasizora hakaza n'abacuruzi bacuruzi bakavuga bati reka dati jyewe ahangaha aha nshobora kuharira nshobora kuhakura koyoko nshobora kuhakura koyoko kubera ko nimba beshya nkababwira uku nguku nkababwira akabaro kabo nkababwira ibyo ukuntu bagowe ndetse ibindi nkabihimba nkababwira neza ndetse n'amakuru uko ahagaze nibyo batari bazi aba ngaba ndaza gusoromo amashikanwa ndasoromamo amadinariyo ndaza kuyasoromamo ubundi bazane kubera ko amafaranga ndabona bayafite bapfusha ubusa nguko uko bigenda rero muri urugamba turimo biragoye kugira ngo ubanze usuzume aba bantu neza ubanze ubimenye akarore rero nako umugabo nyine ngo bita Frank aha reka mpatinde gatoya umugabo Frank jyewe twaravuganye kandi namuteye ishoti mutera n'imbone nkimubona Frank rero akaba ari umuntu w'umutekamutwe ndetse bigoye kwemera ko ashobora kubakorera inkota cyangwa atazikorera akaba ari umuntu ndetse utahakana ko atari inkotanye kandi akaba yarinjiriye inzego nyinshi cyane za opposition ibyo twagiye tubibona uko byagiye bigenda ariko gye nabahaye amakuru mu biganiro nakoze mbabwiye uburyo Frank yinjiye ndetse ubutasi bw'u Burundi akinjirira mu mpimba aho umugabo bita Pierre yarafungiye yahoze ari umureferene uwo nguwo uburyo yafungujwe n'ababandi binjiye Burundi ibyo murabizi nabwiye Burundi ntibabyumvise nagiye kumva numva ngo impunzi bazicyuye ngo nabarwanyi ba FRN ndetse harimo n'uwo nguwo Peter ibyo Frank rero yabincishijeho turaganira nsanga Frank ni mutekamutwe ni demayi ukomeye cyane bamwe bo muri FRN yarabashutse birakunda ariko abacanye ku maso ngira ngo bamaze kubona ukuri hanyuma rero ibyo ngibyo urumva ko yambaye ikoti rya revolution ariko ni umucuruzi kandi udacanye ku maso nyine urahasigara kuko ari muri bamwe nabicanye abo abeshya rero ni muri babandi nkubwira ngo harimo impumyi nazo ziri ku murimo
ariko ntabwo zibona. Ni byiza rero ko umuntu agomba gucana ku maso akabona, ntuca ntuvuge ngo wacanye wisinzire kandi umuriro utafashe. Ibyo ngibyo nari mbivuyeho byo mu rwego rw'abacuruzi, ni benshi cyane dufite ndetse batari n'inkotanye, turabafite n'abacuruzi bari kuri uyu murimo kandi dusangiye ibyago, dusangiye amarushwa. Hari zandyarya rero akubwira ko muri kumwe, kandi nababwiye ngo ibi byose bisaba amikoro. Indyarya ikubwira ngo turi kumwe, ubundi yagera hirya agasigara akuvumira kugahera ngo bariya ngo ngiye ngo nta musanzu wanjye nabaha, ukagira ngo ibyo baguha nibyo ushyira mu mufuka, nibyo uzatunga, nibyo uzagaburira nyoko na bene nyoko. Ikibazo dufite nta kibona. Indyarya mwa muri kumwe ati bigeze he, bimeze bite, nuko ubundi agasigara akuvumira kugahera. Izo ngero zose mbahaye rero nazibayemo, nabanye nazo, narababonye. Niyo mpamvu mwabonye mfata karuhuko kugira ngo mbanze ntekereze, mbanze ndebe ibyo turimo, mbanze ndebe abantu, mbanze ndebe aho tugamije kugera. Ibyo byose nabibayemo. Ubwo rero ikintu nababwira ni kimwe, nuko kwa mako nta butesi burimo. Ushobora kuntekaho umutwe, ariko ubutesi kunzanaho uburyarya, kunzanaho ishyari, kunzanaho urwego rw'ubucuruzi rudatanga imisoro n'amakori muri leta, ibyo ntubinzaneho. Nawe kandi ntubyemere ko umuntu agushyira kuri ibi bintu. Hakaba rero n'abarevolutionnaire nyabo, kandi turabona bahagurutse, bashobora guhura n'ibizazane byinshi cyane, ibasitaza byinshi cyane, ariko si bose bameze uko. Turabafite mu by'ukuri, bakora ndetse mu mashyaka atandukanye, bakora imbere mu gihugu, bakora no hanze mu buhungiro. Turabafite abarevolutionnaire nyabo, turabafite batambaye ayo mabara, abantu bifuza ko ineza y'igihugu yaboneka, bifuza ko igihugu cyahinduka. Mu bintu rero mu buzima bwanjye ndakunda, kandi sinkunda abatesi, cyane cyane sinkunda abatesi. Impumyi nshobora kuyihangana, ariko umutesi n'umunyeshyari uyu nguyu we ntabwo tugendana mu buzima. Mu bintu nanga ibyo birimo, ngendagira ngo mbabwire neza ko maze kubona ko Leta y'u Rwanda itangiye kujya yataka abantu, yewe hari abantu nagiye mpereza utubazo mu miryango yanjye batanazi icyo ngambiriye, kwango numve ko ari wa muntu ahingamiye kuri FPL, namara gusanga uhengamiye aho ngaho nanjye ubwo ngahengamira ko hakurya tukaba tubyaranye abo ngabo. Baragerageje rero ngo barebe bumvirize amatelefone ya mako, kirazira kizirizwa kubera ko umutesi yewe ntabwo ushobora kunzanaho ubutesi ngo unzaneho ibintu byo gushushanya no kwiyoberanya ngo ngukundire. Kubera ko niba giye mako nshobora kuba ngo mama yambyaye, sinshobora kumuvugisha umwaka ugashinda ugataha. Uwo ukanzanaho ibintu by'imikino uziko nta muntu arutanye na wundi, ukanzana ibintu by'ubutesi n'uburyarya ko muzi ubwenge, ko muzi ko muzi gukina imikino, sinakwemerera. Kabone n'ubwo wabumeze gute, iki kintu rero kireze muri urugamba turimo, iki kintu kireze kindyarya, zikwereka ndetse ko muri ku murimo ndetse zikagira gute. Ariko uburyarya burahari, hariho ibindi bintu by'uburyarya rero mperutse kumva mu by'ukuri numva birantangaje, ariko sindatohoza neza bivanye n'abavuga amakuru cyangwa se amateka bashobora kuba abafiteho bahengamiye. Mperutse kumva ikiganiro bavuga ukuntu abagabo batinye kuba perezida, ubundi bakabwira mbonye umutwa kubera ko we yarabishoboye. Ubundi iki ni ikiganiro cyo kiri kuza, ntimugire ngo mbivuze gusa. Abagabo batinye kuba perezida, bamaze gutinya kuba perezida, ati umuntu dufite hano mugabo w'ijambo, umugabo adatinyaho rukomeye ni mbonye umutwa. Ubundi mbonye umutwa aba perezida bamaze kubona ko bishoboka, baramweguza ndetse bamwe mu mwanya. Ibyo ngibyo rero ni ikiganiro kigomba kuza kugira ngo ture mu by'ukuri ni uko bimeze, natwe niko tumeze. Indwara irahari, barakubwira ngo ujye imbere, ubundi wamara kuvunjura, tubyita kuvunjura, wamara kwegeza yirume bakakubwira ngo vare ngo va mu nzira, ngo waduhaye inzira ngo twajyaga naha. Murakoze, mugira amahoro y'Imana n'umukunzi wanyu mako, ubanze neza ko batari kugushyira imbere kugira ngo uvunjure urume, ubundi batambuke, ubundi bakubwire ngo aho twajyaga we ntahoze. Murakoze, mugira amahoro y'Imana n'umukunzi wanyu mako, tuzasubira rekamba dugiriza akakarimbo kandi mbasezera. Bye. Thank you.
kwiya